Meruwe neza, abandi muraho. Kare nababwiye abajene bamwaramutse neza. Kubera kujya kwirwa neza bayaramutse neza. Noneho nagira ngo mbanze nshimire hari Marco Regenera, hari n'abandi bakorana abayobozi muri ibi bikorwa mwadutumiyemo, inyubako, ishoramari mwakoze, nagira ngo mbibashimire. I also welcome Radiant Insurance Company partners and friends, but also friends of this country who they have just introduced to us. Mwakoze rero kudutumira kuza ku uyu muhango uyu munsi gufungura inyubako. Ariko ni inyubako, inyuma yayo hari ibikorwa, hari ubwabyo kwa inyubako yarazamutse ikagera aho igeze. Birashimishije nk'ibyo bamaze kudusobanurira, ubushake, imbaraga, amafaranga yagiye kuri inyubako n'ibindi. Nibyo twifuza kubona hirya no hino mu gihugu cyacu, haba muri uyu mujyi, umurwa mukuru mu gihugu cyacu, haba n'ahandi mu ntara n'uturere by'iki gihugu. Turashaka kubona ishoramari ritera imbere, ibikorwa by'ubukungu bigenda neza. Ndagira ngo rero mbamenyeshe ko n'ubundi ni inshingano y'ubuyobozi bw'igihugu cyangwa ni inshingano y'inzego zitandukanye za leta gufasha aho bishoboka, ari mu buryo bw'amategeko na politiki, byateza imbere abantu mu bikorwa bitandukanye ibyo aribyo byose, harimo n'iby'ishoramari nk'ibi ngibi. Ibyo wahoze uvuga Marco Regenera, ibibazo bikiriho bitandukanye, ibyo birumvikana, ubwo byamenyekanye. Ababishinzwe ndibwira ko bagomba kubikurikiranira hafi ibihinduka, bishoboka bigahinduka bitagombye gutinda cyangwa ngo biremerera abantu mu mikorere yabo. Ndibwira rero ko ibyo bizasuzumwa. No kureba uko haba hari ibintu byo gukora iteka, hari ku ruhande rw'abikorera muri ibi bikorwa, ariko n'uruhande rwa leta biba bikwiye guhora dushakisha icyateza ibikorwa nk'ibi imbere n'ibindi. Hari uburyo butandukanye buba bushoboka, ahubwo abantu bamwe wenda rimwe na rimwe bakarangara ntibabikurikiranire hafi uko bikwiye, ariko ubwo ni inshingano za buri wese nawe kureba ko twajya twihutisha ibintu bikava mu nzira.
ndabashimira rero ku yo kuvuga ko twagize uruhare mu gutuma ibikorwa bishoboka mukimuka aho mwari muri mukaza aha ngaha biteza ibikorwa imbere kurusha ubundi niyo nshingano dufite niba twashobora gukora byinshi no ku bandi n'ahandi byadushimisha ni byiza rero ko mutapfushije ubusa iyo nkunga mwatewe nyine ibikorwa hano birivugira ubu ni urugero kuba jyewe naje hano kubifatanya namwe gufungura inyubako byari ukubashyigikira ariko no kugira ngo n'abandi barebereho bibe urugero no mu bindi bikorwa nk'ibi cyangwa n'ibindi bitandukanye bishoboka nabyo ni byiza rero ko mugeze aha inyubako ntabwo nayitembeye ngo neza ngo ndebe ubundi nkunda kunenga ariko ubwo ndabibika ibyo ngibyo ngira icyo mbona cyangwa ngira icyo numva nzakikugezaho nzakubwira ni musuzume neza aha ngaha kutanenga ntabwo ari ukutanyurwa kunenga ntabwo ari ukutanyurwa kunenga ni ukugira ngo ibikorwa birusheho kumera neza nta kindi biba bigamije ni ukuvuga ngo kuko urebye muri rusange ariko ndavuga u Rwanda gusa sinirwa njya ahandi aho tuvuye aho tugana nibyo tugenda tunyuramo urabona ko hari intambwe igenda iterwa mu kunoza ibikorwa kubera abantu ko bafite ibyo biga bareba no barebera no ku bandi ariko nuko guhora abantu babasunika nabyo birafasha kugira ngo hari ubwo ikintu gikozwe neza n'igikozwe nabi kandi biri ubundi biri mu ntera imwe hari ubwo ikiguzi cyabyo bingana ibiguzi birangana ushobora kubaka inzu nk'iyi ikavamo ari nziza nk'uku ndakubaka indi isa n'iyi ni ukuvuga biteye kimwe bifite urugero rumwe ibivuyemo ntibise neza nk'ibindi kandi byatwaye amafaranga angana nicyo mbivugira rero ngiye kunenga rero cyangwa kuvuga ibi ngibi ni ukugira ngo bitwongere imbaraga zo guhora turushaho kunoza ibikorwa ntabwo ari nk'ibi gusa n'ahandi no ku murimo wumvise ko navuze ko no muri leta hari ibiba bishoboka ariko bidakorwa kubera ko abantu barangaye kubera ko bibagiwe kubera ko batabyitayeho kandi bishoboka ubwo icyo utakaza ni kinini cyane kandi icyo bajyaga gushyiramo kugira ngo bishoboke cyari kiri hasi bidahenze gutekereza nabi cyangwa gukora nabi ubwabyo bikongeramo igiciro cy'ibyo wari ukwiye kuba ukora nicyo nabivugiraga cyane cyane ariko muri ibyo byose ndashima ko mwakoze iki gikorwa
ndetse n'imirimo mukora yabatumye mushobora ibi n'ibizakorerwamo n'ibindi nishimye kuza kwifatanya namwe kugira ngo tumurike ibi bikorwa n'amateka yabyo nyine nzi nk'uko mwabivuze ni byiza rero ubona ntabwo nzashidikanya kugira abandi mfasha bakora nk'ibi ngibi kubera ko ibikorwa ubwabyo birivugira nagira ngo rero nsoreze aha nzaza kureba ibikorerwamo uko bigenda ubutaha nzagaruka mwakoze cyane mugire umunsi mwiza.